Guys, mumeze gute? Nizere ko mumeze neza. Uyu munsi nje kukwigisha gutega igitenge, sibyo? Ngiye kukwigisha gutega igitenge mu buryo bworoshye, uburyo bubera umunyarwandakazi wese, sibyo? Niba nawe n'umukobwa jya ukurikirana zino ntego, uzagera aho rega ujye mu rwawe, sibyo? Nawe ujye ukenyera ibitenge, sibyo nshuti zanjye? Turatangira rero tuzinga igitenge cyacu gutya. Okay. Wabonye tugiye kukizinga kibe gitomana. Kamuhaguruke guys, mubirebe. Gutega nk'abajene mama, murabizi, tugiye kukazinga pe bikorohere gutya. Ngiyabi imigambi y'abantu. Okay. Uri umujene mama, gerageza gerageza, cyangwa umuntu ushaka gutega intego yoroshye. Ngiye kazinga kabe gato pe, kuko imbere kangane nka gutya. Ndagiza gashyire ku mutwe wanjye. Iyo urangije ucishamo gutya, sibyo? Ugakurura. Ndizera ko mubibonye. Noneho urahita uzana iki ngiki cyaha, gikore witonze, ukirambure neza. Ugomba kubikora witonze kuko iyo uteze wirukanka hari igihe ibyo ugiye gutega bitakuryohera, sibyo? Niyo mpamvu nkubwiye ati bikore ufite umwanya. Urabona ko cyose nkihambuye, ndahita ntebeza aha ngaha imbere. Aha urabona ko aha hari ibisigaye, nabyo uri kubona hano mpise nzana tuno tuguni ntebereje hano inyuma, urabibonye? Ntebereje hano inyuma. Okay. Yabize kugira forume nziza mama. Come. Noneho ndahita mfata iki nacyo gitandukanye gutya. Muri kugitandukanya gutya ndahita nkizana ese nk'ukubaho gutya gatoya, nindangiza ntebeze hano, nongere na hano. Mfata n'aka kaha nongere ntebeze. Ngenda mbiryoshye. Urabona ko hano biri kugenda uko ngira gutya bisa nk'ibyigira hepfo, sibyo? Nibyo dushaka natwe, bisa nk'ibigira forume nziza. Ndetse we, intego yacu ntiryoshye. Ubonye ibintu nkweretse, si ukugenda utebeza, ugenda utebeza. Ngaho reba, wagira ngo ni ya nsokozo yitwa rekoke. Ugiye wateze gutya, hari umuntu wawe ukurushije kuberwa. Ntibishwamaraye cyane, ibintu wateze biba byegeranye gutya ku mutwe. Urabona ko ari intego y'abasirimu iryoshye. Waba umumama ukuze, waba umumama ukiri mutoya, iyi ntego yakuryohera, n'uwakubona wese akavuga ngo urakeye. Iyi ntego ushobora kuyitega no muri bazin yawe, uramutse ufite igitenge, igitambaro kinini, atari twa tundi dutoya. Udutoya naberetse uburyo wadutegamo. Nimba utarabonye uburyo wategamo bazin, umbwire mbikwereke, sibyo? Wandike muri comment, nzabereke uko watega bazin nini cyangwa se bazin ntoya, kugira ngo birusheho kukubera byiza. Ndagushimiye rero wowe wakurikiranye Fofo TV Show. Imana yo mu ijuru iguhe umugisha. Nsaba nawe utarakora subscribe, kora subscribe, kora share, like na comment, kugira tuzajye tubana mu biganiro by'ubwenge tugira hano kuri Fofo TV Show. Ndabashimiye rero, mugire ibihe byiza.